Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akoze na radio nyinda wasuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi kwa mbere ku itariki ya 4 y'ukwezi kwa gatatu muri 2024 ndabasuhuje. Ni kwa mbere tugiye gusesengura amakuru aranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri kugeza ejo ku cyumweru ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu muri 2024. Naramutse soma makuru, amakuru nabonye ibinyamakuru byinshi byiganjeho ari byo mu karere ari ndetse n'ibyo mu mahanga. Nari amasezerano mu Rwanda rwagiranye n'Ubwongereza bashaka kuzana impunzi mu Rwanda. Aya amasezerano usanga yarafashe indi ntera ndetse abantu benshi hari abatekereza ko agomba kuba hari ikindi ahishe atari ibintu bya bimukira gusa ko agomba kuba ari impamvu babonye kugira ngo wenda bayogoza karere. Reka murebe uko ibinyamakuru byabivuze ni inkuru yagarutsweho cyane. Iyi nkuru itangazwa yabonetse mu kinyamakuru Independent. Independent rero nicyo cyavuze kiti habaye ibintu by'agahomamunwa mu gihugu. Baravuga bati abantu barakangaranye bamaze kubona raporo yerekana ko iriya gahunda izagura miliyoni 500 z'amarivure sterling ya Mongereza, ni ukuvuga iriya gahunda yo kohereza impunzi mu Rwanda. Ibinyamakuru by'Abongereza byagarutseho ku bwinshi. Urabona n'iki kinyamakuru The Guardian nicyo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu nacyo kiravuga ko iriya gahunda u Rwanda rwasinye n'Abongereza ariya amasezerano ngo azajya agura buri mpunzi bazohereza yose ngo bazajya bayitangaho miliyoni 1,800,000 by'amarivure sterling kuri buri mpunzi. Murumva rero n'amafaranga menshi cyane. Ibi rero ngo byabonywe n'itsinda ry'abadepite rishinzwe kugenzura imari ya leta. Iki kinyamakuru n'ubundi cy'Abongereza Financial Times nacyo kibigarukaho kivuga ko ari amasezerano Rishi Sunak minisitiri wa mbere w'Abongereza yasinye n'u Rwanda ko azatwara miliyoni 580,000 abantu bashinzwe kugenzura ngo nibyo babonye. Ntabwo ari ibinyamakuru by'Abongereza gusa kuko na Radio France Internationale ni mu Bufaransa nabo ntabwo bumvise ukuntu ari amafaranga bazayatanga ku mpunzi. Wumva nyine biteye icyo niki. Murabona RFI iravuga ngo mu Bwongereza amafaranga yo kujyana impunzi mu Rwanda ngo ntabwo abantu babyumva sapasi mal, kuvuga mbese ko abantu batabyumva. Nabo rero baravuga ko ayo mafaranga azagera kuri miliyoni 580,000 z'amarivure sterling. Ndetse n'iki kinyamakuru cy'Ababiligi RTBF kiravuga ngo expulser les migrants des migrants au Rwanda un bon investissement sur le premier ministre. Murabona nyine ministre w'intebe uyu Rishi Sunak byaramuyobeye aravuga ati nyamara biriya bintu nibyo ati ni nk'umushinga uzazana inyungu. Iyi nayo ni inkuru yo kwa mbere y'ukwezi kwa gatatu, kwa mbere ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu. Ndetse n'ibinyamakuru byandika mu Kinyarwanda nkingi y'ive Rwandan baravuga ngo igikuba cyacitse mu Bwongereza nyuma yaho hamenyekaniye akayabo kazakoreshwa mu kohereza abimukira mu Rwanda. Nibyo rero nayo mafaranga barimo bavuga ni amafaranga ateye ubwoba. Murabona nka ive Rwandan yandika mu Kinyarwanda aravuga ngo mu itangazo rishya ryashyizwe ahagaragara n'ikigo kigenzura amafaranga ya leta y'Ubwongereza ngo hagaragajwe ko Ubwongereza bwiyemeje kuriha u Rwanda nibura miliyoni 370,000 z'amapound, akaba miliyari 363 uyavunje mu mafaranga y'u Rwanda muri ya gahunda yo kohereza impunzi mu Rwanda. Murumva nyine ko ni amafaranga atagira uko angana. Ibi bintu rero ni ibintu by'agahomamunwa kuko abantu ntabwo babyumva. Ndetse ubushize nababwiye umushakashatsi witwa Emmanuel Habumuremyi yashyizemo ikintu nasanze gishobora kuba gifite ishingiro kuko urebye amafaranga barimo batanga hariya usanga atari yo kohereza impunzi gusa. Murabona iyi nkuru yanditse hashize akanya kuko yanditse mu kwezi kwa mbere ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere. We yaravugaga ati ari amasezerano y'u Rwanda na Grande Bretagne ngo est-ce le commerce de demandeurs d'asile en Grande Bretagne caché une criminalité internationale organisée. Aravuga ati mwa bantu mwe ari amasezerano yabahisha ibintu by'ubugome bwambukiranye imipaka hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza. Uyu rero Habumuremyi aravuga ati nyamara ntabwo byoroshya tubundi kugira ngo muri biriya bihugu amafaranga asohoke bifata igihe, atariko iyo ubonye ukuntu
amafaranga bagiye bayasuka mu Rwanda umusubizo usanga basa naho arakamashu bati wagira ngo bakora nka Kagame ni utajyubaza akavuga ati muzana amafaranga bagatanga ubu ntabwo ariko bigenda mu bihugu bifite demokarasi bagomba bareba niba ayo mafaranga bagiye kuyatanga mu bintu biri byo ariko bayatanze wagira ngo bayatanze bahumirije bayatanze nk'inzo gibishye nk'uko bajya babivuga uyu mugabo rero witwa Habumuremyi Emmanuel ibintu yavuze nibyo mbabwira ni bijoro kuba bifite ishingiro kuko icyo gihe yibazaga avuga ati kwirukana ziriya mpunzi bazina mu Rwanda byaba bihishe ibintu by'ubucuruzi ndetse cyangwa se ibindi bintu by'ubugome bwambikiranye imipaka ku isi kuko ibibazo yibajije usanga ari byo byasobanura ari amafaranga nakuri abashaka guhura Rwanda Habumuremyi yaribazaga akavuga ati ni ukubera iki u Rwanda agahugu gatoya gafite abaturage barenze 1000 kuri kilometero kare kadafite naho abantu batura aho uburenganzira bw'ikiremwa muntu babukanyaga babukubise ishoti kuki ubwongereza ariho bwahisemo kuki bwahise mu Rwanda hanyuma kongera kwibaza ati ese aho leta y'abongereza ukuntu yihutira gutanga amafaranga icyo bitaro de kesoma atukuntu yihutira gutanga amafaranga usanga nabyo bidasobanutse yaravuze ati nubundi niyo ari imfashanyo usanga amafaranga batayitangira icyarimwe bagenda bayatanga igice gice ariko bagize batyo muribuka ko bakubise miliyoni 240 z'amarivure sterling barangira bakubita andi miliyoni 100 bagendaga rero bayakubita bayakubita none murumva Rishi Sunak yarageze ahavuga ati noneho tubabaha miliyoni ati turageraho tubaha miliyoni 580 kuba ku mpunzi 300 no kuvuga rero ko uyu mpunzi imwe nababwiye kuyoheza mu Rwanda ngo bizajya bigura impunzi imwe bazajya bayitangaho miliyoni imwe n'ibihumbi 900 ibihumbi 400 n'ibya muri Vestering urumva rero n'amafaranga menshi cyane ahubwo ibinyamakuru imwe biri bazaba biti ayo mafaranga ko yashobora kutunga ziriya mpunzi hariya kuki bashaka kuzirukana ni ukuvuga rero ko nibyo nabwiye nti nyamara biriya Habumuremyi avuga nibyo waravuga ati nyamara wabona niriya ntambara muri Congo birimo bakaba bashaka abantu bazatuza hariya barimo ba mu burasirazuba bwa Congo aho ubu ngubu rwambikanye barimo bashaka ati n'abantu bashaka kujya gutuzayo akaba ariyo mpamvu nari amafaranga bazakoresha intambara kugira ngo bakunde bafate zira za Kivu zombi tukiri kuri ba bantu bibaza ko ari amafaranga usanga hari ikindi agamije cyane cyane ndetse bakavuga bati nta kuntu umuntu atayafatanya n'iriya ntambara iri mu burasirazuba bwa Congo iriya ntambara yo mu burasirazuba bwa Congo usanga kuko ihisha ibindi bintu byinshi ndetse izanatinda kubera iki izanatinda kubera ko amuye agaciro ubu buri muntu wese arimo arashaka kuyafata reka nze mbereke impamvu izatinda impamvu y'intambara izatinda tubibona guhera mu 2021 burya rero ibintu by'isi nta kiba batakivuze niho ibinyamakuru byatangiye kuvuga ko abashinwa bikubiye ubukungu bwose bwa Congo ibyo tubibona nko muri iki kinyamakuru kuri international cyo muri 2021 muziko uriya mutwe wateye muri 2022 bari batangiye kubyototera bavuga batari ko kubona abashinwa ngo bafite le mine du cobalt de la republique democratique du Congo rombo chinoise bavuga bati abashinwa bikubiye minerai zose za cobalt cobalt rero ni ibuye rifite biriya byose bya tantale bifite bya coltan ni amabuye akomeye cyane ubu ngubu niyo baragiganira narababwiye ko uretse ko wayakoresha muri izi za mobile za GSM izi telefoni zigendanwa n'ibindi byogajuru ariko bayakoresha ubu ngubu ndababwira ko imodoka zigenda na electricité zizajya zikoresha amabuye ya cobalt ibibuye binini bizajya bisimbura lisansi niho rero urimo giganira ariko murabona mu 2021 bari batangiye kubihwihwiza bavuga bati abashinwa barabimaze ibintu abanyaburayi bicaye muri uwo mwaka kandi niko nababwiye ni bari batangiye kubyototera nyine bategura ukuntu uriya mutwe wa 2023 uzongera gutera n'ubundi muri 2021 murabona nk'iki kinyamakuru The New Yorker cyari kiravuga ngo The Dark Side of Congo's Cobalt Rush aho kuvuga bati hari igice cy'umukara no kuvuga mbese ibintu bidasobanutse ku byerekeye cobalt yo muri Congo no kuvuga nyine mbese iyo bidasobanutse nuko nyine abashinwa bari bamaze kubifata byose muri uwo mwaka kandi niho bavugaga nyine kuko Congo hold up no kuvuga mbese no kuvuga gufata ibintu byose ubifatishije
imbaraga cyangwa amahere ngo reshinwa on corrompire Kabila pour un contrat minier géant. Aha ngaha rero abashinwa ngo baragiye basinya amasezerano ya miliyari 60 ngo ni biteye ubwoba ku buryo bakeka ko Kabila yabonye mu akantu kagaragara kandi koko barabivuga Kabila ngo ni umuntu ukize cyane ubu ngubu ariko amafaranga yakuye hari abashinwa rero nta mafaranga ngo batanze baragiye bati tuzubaka amateme duharura imihanda twubaka ibigondera buzima ariko mwumvise ko Tshisekedi yagiye muri Shina hamaze ku kuba president yari yagiye kureba ari amasezerano ukuntu bagenda bayasubiramo ariko ntabwo birakunda ku buryo iriya ntambara bayitegura ibyo bariteguraga batangiye kuvuga ko abashinwa ibintu babimaze muri 2023 niho wongeye kwenyegeza ibinyamakuru niho byatangiye kwerura biti intambara iri hariya no kubera amakimbirane amashyari ari hagati y'Ubushinwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyi ni inkuru ya Jeune Afrique yo mu kwezi kwa karindwi k'umwaka ushize nyine baberekana ko inyuma ya biriya bintu harimo n'ibi bintu bya cobalt kuko cobalt mbabwiye ko ni ikintu gikomeye cyane ubu ngubu kandi noneho ikindi mwamenya nuko mu nyamakuru nasomye bavuga ko mu binombe 19 bivamo iyi cobalt abashinwa bafite 15 murumva rero ni byinshi cyane ni ukuvuga rero ko abanyamerika basa n'abarangaye basanga ubushinwa bwabakubise icy'umutwe byose barabyiharira ubu rero bagomba kuba ababikurikira hafi baravuga ati iriya ntambara ntabwo izarangira igihe aya makimbirane y'ibi bihangange byombi atazaba yaragiye ku ruhande iyi dosiye nayo igarutseho nyitinzeho gato kubera iki kugira ngo mujye mwumva ko intambara tubona hanze hano ntabwo ari intambara zisanzwe aba ari intambara inyuma yinshi ibindi bintu bikomeye cyane ndetse tudashobora no kugira icyo dukoraho ni ukuvuga ko iyo bavuga ubu ngubu ngo u Rwanda ngo rufite ngo za misile hariya zajyanyeyo ejo bundi berekanye nkuko rufite ibibombe bifite kamera ejo bundi berekanye ibyo bintu byose u Rwanda nta mafaranga rufite no kugura biriya bintu ni ukuvuga ko inyuma haba hari ukundi kuboko kuzana kukavuga ati abanyekongo bazanye sokoye uretse nkwereke bakaba babahaye bya misile akavuga bati abanyekongo barimo barakoresha drone batireka natwe tuzibahe turebe ko biragenda ati abanyekongo urumva rero kuko u Rwanda rurakenye pe rurakenye ariko by'intangarugero ariko umva mu kanya bati ni nk'amashu kandi noneho bakabyasasa urumva mwabonye naberetse mu binyamakuru ukuntu za misile zigeze hariya muri Congo ukuntu ibinyamakuru by'isi yose byabivuze niho kuvuga bati mwigenze ubwo mwari mwavuze ngo mufite za sokoye mugiye kureba ko misile zaje zirabamara bo baravuze ngo misile ngo buri bwo zaje ngo zishobora no kuhohotera ngo indege za gisivile ariko baba bashaka kubisakuza kugira ngo nyine n'abantu bakangarane n'izo ndege bavuga bati nubwo muzazina bazazirasa n'izo za drone mwabonye ko bahise barasa n'ingabo za Afurika y'Epfo mbese ni nko kwerekana bati ibyo murakora byose ariya mubaye agaciro nitutagiraho ikiganza ntabwo rizarema ni ibyo ngibyo nuko mugomba kubyumva mu makuru avunaguye nababwira ko abanyarwanda muri Mozambique bagomba kurya bari menge kuko murabona ngo inteko ya Mozambique yemeje amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha n'u Rwanda muri Mozambique muziko hari abanyarwanda benshi bagiye gukora ibyashara bafite ubucuruzi ndetse abenshi bifashije ariko u Rwanda ntabwo rwabibonye neza muziko rwajyanye y'ingabo rwarangiza rugashyiramo ambasaderi rwarangiza rukicamo abacuruzi b'imena benshi bagakangarana ngo buri mucuruzi wese arigura agatanga umusoro u Rwanda rwashyizeho umusoro ku bacuruzi bose bari muri Mozambique rubishyira ngo mu bintu byitwa koperative ku buryo iyo udatanze uwo musanzu baravuga bati tuzakwica kandi kuko barabishe mwaramwumvise abitwa bakarimangingo bari bakomeye muzuya mu nyamakuru yitwa nta muhanga ko nawe wamunyuruje mbese muri Mozambique ubu ngubu kujyaho no kwigura abanyarwanda rero bari bose ubu ngubu barakangaranye baravuga bati turabaye ntitwiriwe kubera cyane cyane noneho aya masezerano uzajya wanga gutanga amafaranga babwire Mozambique bati uyu ni mudufatire n'umunyabyaha biba birangiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baravuga umudamu witwa Utamuriza Akarengane ufite imyaka 28 washatse ngo kwica abanyeshuri ku ishuri polisi iramufata ntabwo bavuga niba ari umunyarwanda niko iyi nkuru nayitinzeho mbona afite izina ry'ikinyarwanda ashobora no kuba ari umunyekongo ntabwo bigeze bavuga ubwenegihugu bwe ariko murabona ko ibintu ari agatangaza ngo bari bamubwiye ko umwana we atakishoboye kuza muri iryo shuri avuga ati ndicamo umuntu w'abanyeshuri bamwe bahise rero bamuta muri yombi
muri kinyamakuru igihe turabonamo Kongo Musanze ngo nimwumve impamvu bambuwe ubutaka hafi y'ikiyaga bugahabwa abandi ahangaha ni mu biyaga bya Burera na Ruhondo abaturage bafite imirima yahinzwe mu bwatsi bw'amatungo mu nkengero z'ikiyaga cya Ruhondo barasaba ko basubiza ubutaka nyuma y'uko babujijwe kubuhingamo babwirwa ko buri mu mbago zitemewe gukorerwamo ubuhinzi nyamara ubu hakaba bukabuhingwamo n'abandi bukabuhingwamo n'abandi hanyuma rero abaturage bo mu tugari twa Murenge na Gashaki bikora ku kiyaga cya Ruhondo mu karere ka Musa murumva ko ni bya bindi duhora tuvuga byo kwambura amasambu bariya bakire bifite bakayafata murumva ko bahinga mu bwatsi bw'inka zabo barayambuye abaturage ntabwo ari byo gusabye karengane mu Rwanda hano turabona ngongo ababyeyi bamaze iminsi bigirwa kwa Kabuga basaba ko abagabo babo bareka gukorerwa ihohotera hariya kwa Kabuga bajye bahavuga ngo ni ahantu bahohotera abantu cyane birwa bakubita ndibuka ko abarwanashyaka benshi ba FDR bagiye bagwa bakabakubita bakabakura ari bisenzegeri ibi ngibi rero n'ibinyamakuru mpuzamahanga ndetse n'imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu yakomeje kuvuga ko kwa Kabuga ari ahantu hakorerwa iyicarubozo y'intangarugero aha ni ikinyamakuru cyitwa Web Rwanda nicyo cyabyanditse muri kinyamakuru Museke turasoma ko Ubuyapani bwatanze inkunga irenga miliyari y'amafaranga yo gufasha abakeneye ibiribwa mu Rwanda iyi ni inkuru yo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu abanyarwanda rero babera noneho bavuye kwizima kukundi bajya bavuga ngo nta gusabiriza ngo nta guhabwa ibiryo ariko abanyarwanda barashunje ngira ngo ibingibi bagombye kubikora bagatabariza abanyarwanda bashunje kuko barashunje ibyo byo ntawe abishidikanyaho muri Kongo nigeze kubabwira ko ari umunyarwanda kazi wegereye hafi Perezida Sassou Nguesso ku buryo basa naho bavuga ko ari we musekereteri we particulier mbese wa hafi Repubulika muri Kongo rero Kongo Brazzaville yagombye kwandika itangazo murabona n'iryo ku itariki ya mbere kwezi kwa gatatu riravuga ngo ko ngo hashize ngo igihe ngo hashize ngo muri iyi minsi ngo hari ikintu gisa no gusebya umudamu witwa Madame Françoise Joly akaba ministre représentante personnelle du chef de l'État représentante personnelle du président de la République. Uyu mudamu rero witwa Françoise Joly ngo akaba ministre akaba ari intumwa yihariye ya Perezida Sassou Nguesso baravuga rero ko ngo habaye ikintu gisa no mu binyamakuru no kumusebya no ku mbuga nkoranyambaga ngo basigaye babyita mu mihanda iyo mihanda rero kuri murandasi ngo baramusebeje cyane ahangaha rero leta ya Kongo kubona yagombye ku gusa naho iteze ubwega nuko ibintu bikomeye nuko uko gusebya uyu mudamu Joly bavuga ko umubano we na Sassou Nguesso bitoroshye kugeza yagiye amugira ministre n'ibiki ni ibintu bakomeje kuvugaho cyane by'uyu mudamu Françoise Joly ufite ubwenegihugu w'Ubufaransa ariko ngo akaba yaravukiye mu Rwanda akaba rero ari umunyarwandakazi reka mbagezeho n'iyi nkuru nanone yo muri Côte d'Afrique aho Gustave Mbonyumutwa yibaza ati Victoire Ingabire candidate au présidentiel risque ou opportunité de Paul Kagame pour Paul Kagame Gustave rero umuntu muhanga cyane aribaza ati ese kuba Victoire ziyamamaza ni ibintu byiza kuri Kagame cyangwa se ni bibi we rero aravuga ati Kagame n'ubundi aziyamamaza niyo yakwemerera Victoire Ingabire muzi ko urubanza rwo ruzasomwa ejo bundi ku itariki ya 13 14 z'ukwezi bakamwemerera bakamukuraho ubusembwa Gustave aravuga ati ntacyo byishe bamwemereye kuko n'ubundi Kagame azitoresha atari ko nibura byaba byerekanye ko ubucamaza bwo mu Rwanda bukora reka mbagezeho nayo ni inkuru nanone yo muri Côte d'Afrique ya Faustin Kabanza niyo ku itariki ya 4 no kuvuga rero yasohotse muri iki gitondo aravuga ngo Rwanda l'opposition politique en exil à la veille de ses 65 ans aravuga ko abanyarwanda bakomeje guhunga hashize imyaka 65 aha rero aba ahera ku bantu bahunze muri 59 aravuga ati kuva muri 59 kugera mu 2024 hashize imyaka 65 abanyarwanda bahunga uribuka wa mbere bahunze 59 abandi bahunga 94 Kabanza rero nawe n'umuhanga usesengura cyane yavuze ati usanga impamvu zose batanga ari zimwe bariya bahunze muri 59 bageze hanze bari basigaye mu Rwanda bati mwebwe muri inyangarwanda ntimuzagaruka ntimuzagire mute noneho n'abangaba rero bahunze 94 n'ubundi ubwo bafite ubutegetsi baravuga ati
muri nyanga rwanda mugize mute ni muzagaruke akavuga ati nibyo rwanda ruzahoramo rwagombye kwikubita gashyi ibi bintu rukabireka kuko usanga nyine ari ibintu bihora bigaruka maze rero mwese yabakunzi ba radio inkingire ka aya makuru nyarekeraho niyo nashobora gusoma muri iki gitondo nkuko mbabwira hari nandi ariko aya niyo yangombwa nashatse kubagezaho ngaho rero mwirirwe mwari kumwe na musabye imana gaspar naho kwambira utaha